indaya mu yumuziretse abasambanye mubareke abasinzi mubareke ntimunabacira urubanza kuko abarokore mufitanye urubanza rukomeye n'Imana kuko yaravuze murumva uzahura n'umuhungu w'igipfu akubwira ngo mwene so nakurarikira ngo kandi byo ufite byo kumuha bikuri hafi ubimuhe nutagira undi murongo umuvuguruza uzakuramo ijipo kandi uze hano uti afitiye byinshi umusore w'imyaka 30 kwirirwa yambaye ubusa umunsi wose ikimenyetso ureba ukuntu isi yabitinye ikamuhishira ubusa ikamushira ubwambure bwe ngo babonye Yesu bamujyanye ku musaraba ukwezi n'izuba biraganira n'inyenye biravuga ngo ntago twakemera uyu muntu akomeza kwambara ubusa ntitwakemera abasambanyi bamureba yambaye ubusa atarigeze asamba ntitwakemera ngo biraganira izuba ribwira umwijima riravuga ngo nyimbaye mpunzeho gatoya amasaha 3 ndagaruka ntari kureba ibyo uyu muhungu rero jikoma nuko umugabo n'umugore bahura agatanga intanga zabo zikarema umuntu wowe ukavuga ngo ngiye umugabo nzahura n'umugabo nanjye umugore nzaryamana n'umugore menya ngo watangiye ku mwanzi w'Imana urimo uragenda wikongereza uburakari bwayo nigiye wajya gusukisha ukamenya ngo amafaranga nayo kuye yavuye mu zihenzira uganire n'umusatsi ugere mu maso uganire igice cyawe cyo mu maso maso yanjye mubiri wanjye amavuta nisiga nayanjye ndi umunyakuri kuriyo mu byaha byose bikomeye ibyaha byose bikomeye birenze ubusambanyi birenze kwiba birenze kwica ibyo birakomeye kuri wowe ariko mu byaha byose bikomeye mwisi imana yanga umuntu ahora imana nawe muri mwe haleluya haleluya Yesu haleluya haleluya narimvuze ngo amahoro y'Imana abe muri mwe ndanezerewe cyane kuba uyu munsi ndi hano Imana yakoze iby'imbaraga bikomeye cyane kundindira ubugingo nicyo cya mbere gikomeye kundindira umubiri n'icya kabiri ndabizi neza ko hari abirindira umubiri ariko ubugingo bugapfa kandi bishaka ko buba buzima ariko bakayima umwanya mu buzima bwabo ndashimira umwuka wera wampishuriye Kristo ndashimira Imana yaduhaye Yesu ndashimira na Yesu wabyemeye kuza haleluya hanyuma turashimira Imana muri ubwo buryo bwose bw'ubuzima Imana igendanamo natwe kandi ndashimira Imana yagumanye namwe nageze hano mbona hahindutse ibintu byinshi naherukaga mu minsi yashize rwose amakaro ataruzura ataruzura hano imbere ku ruhimbi hadasa gutya arasa neza umuntu wateguye design ari mu ba designer beza akavuyo bifite birasa neza rwose turashima Imana ko Imana yabahaye gukesha mu nzu yayo nahoze nifuza ngo uko inzu y'Imana ikeye aba ariko n'inzu y'umwuka wera aba ariko imeze amen urusengero turarusiga tugataha ariko twe turi insengero ziri mu vabu zigenda turi insengero umwuka wera abamo atuyemo yirirwana natwe ararana natwe niyo tutaje muri shekina umwuka wera bari kumwe natwe rero uko inzu y'Imana ikeye igaragara nk'ihema ryaho abantu bahurira aba ari nako imitima yanyu ikeye umwuka wera atuma Imana ihimbazwa mu mibiri yanyu rero ndashima Imana kongera kubabona turashimira umushumba nubwo adahari muze kumumbwirira yarampamagaye amakeye ati uzaze turebe na ba Eric n'umugisha ukomeye cyane yego n'umugisha ukomeye kongera kubabonesha amaso ariko dushimiye umushumba wampamagaye akongera akanyibutsa ko itorero rinkumbuye ntabwo byoroshye muri iki gihe agatuti karahenze kubona umuntu akugirira icyizere akakurarika uze kuvuga Yesu nabyo ni iby'agaciro nabonye inshuti zanjye merci turagusuhuje Imana iguhe umugisha harimo n'abandi bene data mwese kandi uyu munsi turakundana mu izina rya Yesu reka tuganire ijambo ry'Imana rero nasenze n'inginga Yesu ngo aze kugurura imitima yanyu igihe kimwe ngo Pawulo yari arimo arabwiriza ubutumwa bwiza ngo muri iryo teraniro harimo umugore witwa Rudia Rudia ngo yari umugore w'umusirimu w'umukire ariko atarahishurirwa ubutumwa bwiza igihe Pawulo yari arimo arabwiriza
ngo umwami Yesu akingura umutima we ngo kugira ngo yumve ibyo Pawulo avuga. Nta muntu wumva wiha kumva ubutumwa bwiza, umwuka wera ni wo wugurura umutima w'umuntu, umuntu akumva icyo Yesu arimo aravuga. Nasenze rero ngo uyu munsi Imana ize kugurura imitima yanyu n'uwanjye itawuretse, kuko buri munsi Yesu ahorana page nshyashya, ahorana amakuru mashya. Haleluya! Ariho ubu igaza bimeze nabi muri Isiraheli, Palestine bamereye nabi, umuriro watsa umugani w'aba bahungu. Ariko ayo ni amakuru mashya y'isi. Uko isi itanga amakuru mashya ifite ibintu bishya, iko na Yesu page z'ibintu bishya ashaka kuvuga bitaramurangirana, kugeza igihe azaza agatwara itorero akaryishyira ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari. Rero uyu munsi Yesu agufitiye amakuru mashya. Haleluya! Munsi Yesu agufitiye amakuru mashya. Ahubwo reka twumva ahantu ari, reka dusome mu izina rya Yesu. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Danieli, igice ni cya gatatu. Danieli gatatu murongo wa 16. Isome mu izina rya Yesu, igitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cya gatatu murongo wa 16. Turaza kubabwira n'ahandi turi busome. Danieli gatatu 16 havuze ngo iki? Haravuze ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani, ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorera imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Amen. Some ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya gatandatu murongo wa 9. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, gatandatu murongo wa 9. Aravuze ngo nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Amen. Dusoreze mu rwandiko Paul yandikiye Timoteyo rwa mbere igice cya mbere murongo wa 12. Some mu izina rya Yesu, haravuze ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu, wambashishije yuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo we. Nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa ufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose, yuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha muri bo ninjye w'imbere. Ariko icyatumye mbabarirwa ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri njye w'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Reka ndirimbe noneho. Mese yamfashe yacurange ndirimbira umwami Yesu. Haleluya, haleluya. Mese imitima yanyu yiteguye kwakira ijambo ry'Imana. Ababyiteguye duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Manuka ho gatoya. Zamba ndirimba Yesu, vugurukunda rwinshi.
indwara isi idakiza, indwara z'umutima, indwara z'ubugingo, indwara z'imbere zitabonwa muri microscope, izo ndwara nizo Yesu akiza. Ndumva ikirere gihari ari cyiza. Haleluya. Kandi nta kuntu kitaba cyiza turi kuvuga mu mwami mwiza. Niba utarabyakira ngo ubishyikire, ndi gusenga ngo umwuka wera abikwegereze, bibe hafi yawe, biturane nawe, bibe mu mutima, bibikwegere. Hari igihe ibihe byiza biba bisa n'ibiri kure y'umuntu, ariko ndi gusenga ngo umwuka wera abikwegereze, uturane nabyo. Hallelujah. Habaye umunsi w'ishimwe mw'ijuru, Yesu yita ngo agere mu isi, aza kubyarwa n'umwari utunganye, uwera tura dore urukundo rwatumye mfira ibyaha byanjye abihamba muva maze arazuka ngo ampuze nasi nagaruka zamushimiza. Hallelujah. Habaye umunsi Satani aratsindwa, ntiyaheza Yesu mu gituro, uko arazuka urupfu arutsinze, none ari mu ijuru iburyo bwose, dore urukundo rwatumye mfira ibyaha byanjye abihamba muva maze arazuka ngo ampuze nasi nagaruka nzamushimira ibyo. Turashimira Yesu ko yapfuye akazuka, imva z'abandi ziracyamezeho ibyatsi, ariko Yesu yarapfuye arazuka, ariho ntagipfa. Mani wawe umugisha. Tugiye kuganira ayo magambo umwami yampaye kubabwira uyu munsi, kandi si ubwa mbere muyumvise, ariko umwuka wera yayahaye ibindi birungo kugira ngo aze kongera kuryoha. Yesu ashimwe. Umwuka wera ni umutetsi mwiza uzi gutegurira itorero. Bibiliya ntekereza ko nta yindi zandikwa keretse amakomantera yitangwaho n'abahanga bagenda bavumbura ibindi.
ariko babikuramo hano babikura muri iki gitabo umumaro w'umwuka wera nuko akomeza kuzaniza inkuru ziryoshye ari inkuru mu matwi yawe utagikenera kumva kubera zabishye zarakubihiye zabagukunze bakakwanga iz'ubucuruzi ukuntu wacuruje ugahomba iz'ukuntu wakoze akazi iz'ukuntu wize izo nkuru zose zirasaza iz'ukuntu wari umukobwa ukaba umugore ukuntu waje kubyara ukuntu umaze gusaza izo ni inkuru zisaza ariko iki gitabo kimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi umwuka wera ahora akigira gishya agihereza ubuzima agiha ubuzima ku buryo ngiye kubwiriza ubunona aha namwe ne data nabwiriza murumva bihaye ubuzima akandi kantu yakoze umwuka wera yadushyizemo ideni ryo kubikunda ntibyuzura ahantu bibikwa ntihajya huzura stock ijambo ry'Imana rijyamo ntirijya byuzura niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye ngo kugira ngo ntazagucumuraho haleluya tujya kuganira rero aya magambo y'aba bahungu musanzwe muzi ariko umwuka wera yongeye kuba mishura y'ibintu bikomeye afite intego ivuga ngo kubaho mu isi y'ukuri mu isi y'ikinyoma kubaho mu buzima bw'ukuri mu isi y'ibinyoma kubaho ubuzima bw'ukuri kandi uri ahantu mu binyoma uri muri sisiteme y'ibinyoma haleluya Yohana mu nzandiko ze yandika ndiba ari urwa mbere cyangwa urwa kabiri sinibuka neza yaravuze ngo Satani ni wese w'ibinyoma ni wese w'ibinyoma byose nagira ngo mbabwire ngo sisiteme y'isi ibimubona isi igizwe n'ibintu byinshi bitandukanye sisiteme y'isi urakura makawe uburyo isi yubatse mu kinyoma guhera icyaha cyinjira mu isi kuva uwo munsi Satani yubatse sisiteme y'ikinyoma irarambye imaze imyaka myinshi amamiliyoni y'imyaka isi yubatse mu kinyoma ariko kuko Imana ari nyakuri yashatse uburyo bwose yakongera ikubaka ukuri mu isi haleluya kubera ko Imana ari nyakuri ubundi hari ibintu bine biranga Imana hari karakta enye ziranga Imana zikomeye itazigera igira ikindi kiremwa cyose izihaho karakta ya mbere imiterere y'Imana ya mbere Imana ni urukundo nago Imana igira urukundo Imana ni urukundo haleluya imiterere y'Imana ya mbere ikomeye itazigera igira ikindi kiremwa cyose ihaho Imana ni urukundo ariko merci wavuye kuri piano icara hafi ya ukuntu umuhungu ejo bundi yaririmbye haleluya Imana ize kumfasha muri iri teraniro yaririmbye aravuga ngo iby'urukundo rwawe Yesu we byananiye kubyumva mpora mbisoma nkabyumva babyigisha nkabikurikira ariko sinyurwa byibaza ku manywa nkageza ubwo nsisira nkabibyukana sindabishyikira nabuse n'umuhanga wabisobanurira neza babivugwa hagace gato gusa nkumva sinyuzwe iby'urukundo rwawe biraremereye cyane ubwonko bwanjye ubanza butabibasha ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza nukugerageza ariko wowe mwami wanjye gukunda urabizi Yesu we urabizi Imana ni urukundo Imana ntigira urukundo ahubwo ni rukundo niyo miterere yayo
cyayo ni giteye n'urukundo. Icya kabiri kiranga Imana, iyo muhuye ubimenya kariyo Imana ni imbabazi. Wacu ejo bundi yaranembye aravuga ngo nuko ngihamagara imbabazi siwe sinipa, naragira icyo mvuga ziramobera, zitimbwe n'usange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Imana ni imbabazi kugera ubwo uyihamagara zikaba arizo ziza. Haleluya. Dawidi we yahishuriwemo agace gato aravuga ngo mu bintu nabonye byunguka ngo ni imbabazi z'Imana. Imbabazi zayo zihora zunguka uko bwije n'uko bukeye. Kane, indi miterere y'Imana, iya kane, iya gatatu, pardon, iya gatatu. Haleluya. Amen. Imana irakiranuka muri byose. Irakiranuka. Imana iyo yemeye kuba umupfakazi iba yabikoze mu gukiranuka. Imana iyo yemeye ubipfubyi iba yabikoze mu gukiranuka kwayo. Imana yemeye ubura amafaranga iba yabikoze mu gukiranuka. Iyo yakinguye ngo amarembo y'uburwayi yinjire iba yabikoze mu gukiranuka. Niyo wacuruje ukunguka iba yabikoze mu gukirana. Imana irakirana. Mwisi nta muntu ushobora gukiranuka. Ariko iyo Imana yatwambitse umwambaro wayo witwa gukiranuka, turabishobora muri Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Dawidi amaze gukora icyaha yaravuze ngo Mana, yewe igitumye mbabarirwa, igitumye nakiriza imbabazi zawe, nuko wamenye kera kandi byambayeho byose. Byabayeho kugira ngo werekane gukiranuka. Imana irakiranuka. Uri Imana ikira, nukamu zose kubunurira tuki. Uri Imana ikira, nukamu dose kubu ninamu tuki. Icya kane kiranga Imana gikomeye, Imana ni umucamanza utabera. Hallelujah. Amen. Imana ni umucamanza utabera. Ibintu byose ikora urubanza ica ntirubera. Mu rukiko rwayo nta muntu uyireka, nta uyibaza ngo ukoze ibiki. Irigenga, irihagije. Uyu munsi hamagara bamwe bagapfa hano hirya muri materinite bari kuvuza imuntu ngo havutse umuhungu. Ni umucamanza utabera. Haleluya. Rero kubera Imana uburyo yubatsemo ibintu byayo ni ibintu by'ukuri, ni ibintu bifite realite bigaragara bifatika. Satani yubatse ikinyoma kugeza ubwo yavuze ngo uyu muntu ushyize mu isi, uyu muntu waremye ntahari. Uwo ni Satani. Yabwiye Imana ngo uyu muntu waremye ntahari, nzakubabaza kugera ku kigero uzicuza icyatumye urema umuntu. Yohana byerekwa abona Satani ava mu ijuru, yaravuze ngo ubonye ishyano wasiwe kuko umanukiwe n'umwanzi afite umujinya muke. Munyikirize n'abakunzi. Ubonye ishyano wasiwe kuko umanukiwe n'umwanzi afite umujinya mwinshi. Satani aza yarazi ko aje gusenya ibintu Imana yubatse kuko ari umunyabinyoma. Asanga nubwo A yapfuye, Imana irimo irategura B. Imana ni umuteguzi mwiza udashobora gufeyiringa ngo ananirwe ntibibaho. Haleluya. Imana ntijinanirwa, nticogora, ntinanirwa. Ihora yiteguye gutabara no kugirira neza abayizeye, abayiringiye bose.
kuva icyaha cyakinjirana Adamu na Eva muri Eden, sisteme y'ubuzima bw'umuntu yajemo ikinyoma, izamo bucakura, izamo ubutindi, izamo ibintu tutamenye ibyo ari byo. Niyo mpamvu tubayeho mu ngaruka zisa gutya. Ni sisteme y'ikinyoma umwanzi yazanye mu isi. Aramubwira ngo Eva, Imana yarakubeshye, yababujije kurya ibi biti, nayo ibizi neza. Icya mbere, nimurya kuri iki giti amaso yanyu azahweza mumere nkayo. Cyukuri ntabwo Imana yaremye umuntu ngo amere nkayo completely, ahubwo yamuhumekeye mu mwuka wayo kugira ngo yende kugira ubuzima nk'ubwima. Hanyuma Satani abwira Eva, aramubwira ngo ibi bintu Imana yubatse yarababeshye. Hari ibintu yabahishe mutari muzi. Nimurya kuri iki giti yababujije, amaso yanyu azahweza mumere nkayo. Eva ati, sekombe, ibi bintu Imana yaduhishe. Ngo aragenda arasoroma ararya, araweza, Sara amanjeye ayiteguraho imbuto z'igiti Imana yamubujije. Njya nibaza ahantu Adamu yari yagiye, ariko buriya yari yagiye gushakisha nk'abandi bagabo. Ahageze asanga ku meza hariho imbuto z'igiti Imana yababujije, ararya. Ngo amaso yabo ahita ahweza, uhereye uwo munsi ikinyoma cyinjira mu isi. Imana ije mu marifu ya ni munsi nk'uko yari isanzwe iza, ngo bumve imirindi yayo, bamenye uko igenda. Reka mbabwire, nubwo umuntu ashobora kugwa, ntashobora kuyoberwa uko Imana igenda. Ujya gusamba n'ubizi uko igenda, uribuka ubizi uko igenda. Ikimenyetso ni uko ugenda n'umutima ukubwira ngo ibi bintu ugiye gukora sibi. Umuntu yica umuntu abizi neza ko ibintu ari gukora atari byo, akemera akabikora. Adamu na Eva ngo bumvise imirindi y'Imana, barangwa y'Imana niyije, tuzi uko igenda, tuzi uko ivuga. Uyu munsi Imana iguhishurira uko ivuga, iguhishurira uko igenda, iguhishurira imikorere yayo, ariko iguhe n'umutima uciye bugufi kugira ngo umenye ibyo ikunda. Kwese haleluya. Irabahamagarira abaga ngo mbese muri he, baritaba ariko bagiye. Erega ntaho wayihungira. Dawidi yaravuze ngo niyo nazamuka nkajya mu kirere ngo bansangayo, mbese naba ndi kuza muri ofisi yawe, ngo nagenda nkagera ku mpera y'isi ngahonaho wahambura, ngo niyo namanuka nkajya ikuzimu ngo ijisho ryawe ryabarinde. Erega uri mu bwatsi bwayo, ntaho uzayihungira. Irabahamagara ngo muri he, barayibwira bati twumvije imirindi yawe turiruka. Mwirukiye hese ko hoza ni mukwanje, umwagiye kwe. Basi si ibyo bintu mwambaye ni ibiki? Baramwe ngo twebwe uwo twahubejeje amaso, twariye kuri cya giti watubujije, amaso yacu arahumuka, twirebye tubona twambaye ubusa. Imyaka Adamu na Eva bari bamaranye, Bibiliya ntivuga igihe bari bamaranye, bari bataribona bambaye ubusa, ngo ariko bamaze gukora icyaha ngo bisanga bambaye ubusa, barayibwira ngo burya wibagiwe kutwugurira imyenda. Twagerageje uko dushoboye, twashyizeho utuntu two kwirengera. Imana yabaza ngo mbese ubwo ntimwamwariye kuri cya giti n'ababujije? Adamu ati n'umugore wampaye. Eva ati nanjye ni ya nzoka washyize hano. Rubura gica habura usaba imbabazi, ikinyoma cyinjira muri buhereye uwo munsi, kuko Imana idatsindwa. Kuko Imana idatsindwa, ihita ishaka igisubizo hafi aho. Bugufi bw'aho icyaha cyawe cyabereye, hari igisubizo muri Kristo. Muri Yesu harimo igisubizo. Bibiliya ivuga Imana yica imwe mu nyamaswa zari aho hafi. Amaraso ya mbere yamenetse mu isi yasobanuraga igitambo cya Kristo, k'Imana isamena amaraso y'umuziranenge, inyamaswa itagize uruhare mu gukora icyaha. Amaraso yayo arameneka kugira ngo Adamu na Eva bambare. Icyakora ingaruka z'icyaha zibasohora mu ngo bya Eden, kuko Imana ari umucamanza utabera. Yari yarababwiye ngo nimukore ibi no gupfa muzapfa, kandi nzabirukana mu ngo byanjye mugende. Yarabikoze, ariko imbabazi zirabaherekeza. Imbabazi zirabaherekeza. Hari umuririmbyi wo mu gitabo cy'indirimbo Ugushimisha yararirimbye aravuga ngo yaje kunyi zagifite inkovu nyinshi z'amahwa n'izicumu n'izimbereri mpimbasa umutwe.
shogusi nari mwisa yo yibsa arafata arasayu nari mu mwijimukomeye no narakuri ikira Adamu na Eva bava mu ngo bya Edeni barasohoka ngo munsi Imana ihashyira malayika w'umucyarubi ufite inkota yakumuriro iramubwira ngo uhagume kugeza igihe uzacungurira abantu banjye asagaruka nabo yacunguye abasubiza muri Edeni yawe tuzasubirayo tuzajyanayo na Kristo tuzajya ku giti cy'ubugingo munyikirize haleluya haleluya tuzajyayo malayika azavaho twinjireyo tuzarya kuri cya giti cy'ubugingo ngo n'amababi yacu avura indwara kandi ndabona musa n'abantu tuzajyanayo uhereye uwo munsi umuntu atangira kuba inshakura abantu batangira kuba abagome ubwicanyi buraza isi ikinyoma ibirinjiye kayi nabayishe murumuna we Abeli imana iramubaza ngo murumuna wawe ari he ikinyoma umva ikinyoma aramwe ngo se ngo ngende umuninzi wa murumuna wanjye ikinyoma gitangira ubwo isomye mu itangiriro gatandatu ndashaka kuza kugira kuri aya magambo yewe muhumure ntago nibagiwe intego haleluya abantu ngo baba babi itangiriro gatandatu uhasoma murango wa mbere abantu baba babi imana yicuza icyatumye mu muntu abantu babi nyamaswa bakora ibintu imana itateganyije kugira ngo umenye ko watangiye kuba umwanzi w'imana ni igihe ugendera mu bintu imana itateganyije aka kantu ndakakubwiye umwuka wera azajya ahora akakwibutsa kugira ngo umenye ko watangiye kuba umwanzi w'imana ni igihe ugendera mu bintu imana itateganyije urugero niba imana ivuga ngo kugira ngo umuntu abeho kugira ngo umuntu yongere aremeke mu isi y'ibifatika biyolojikoma nuko umugabo n'umugore bahura bagatanga intanga zabo zikarema umuntu wowe ukavuga ngo njyewe umugabo nzahura n'umugabo nanjye umugore nzaryamana n'umugore menya ngo watangiye kuba umwanzi w'imana urimo uragenda wikongereza uburakari bwayo iteka iyo ugendera mu murongo imana itashyizeho uburimo uratangira kuba umwanzi w'Imana reka mbabwire mu byaha byose bikomeye ibyaha byose bikomeye birenze ubusambanyi birenze kwiba birenze kwica ibyo birakomeye kuri wowe ariko mu byaha byose bikomeye mwisi imana yanga umuntu utayumvira none reka mbabaze mwisi ibigaragara ariyo na wahunze imana yanze kujya kubwiriza ari na Dawidi wasamburinyije mu kawuri akanamwica ninde wakoze icyaha gikomeye mu isi ibigaragara apana mu mwuka isi ibigaragara ninde ufite icyaha gikomeye tujye guca urubanza nk'abantu twavuga ko ari nde wakoze icyaha gikomeye ni Dawidi yasambanyije umuntu yashimuse umugore w'abandi arangije yica n'umugabo we hanyuma Yona kiroroshye ariko mu isi y'umwuka uzi ikintu gikomeye ni ukuba Kristo ashaka gukiza abantu kanga kujyayo mu isi y'umwuka Dawidi biroroshye kumutabara ariko gutabara Yona birasaba ngo ajye mu nda y'ifi kuko ari kuvurizamo umugambi w'Imana bizakuvuna cyane Imana nikubwira ngo we gucuruza ugacuruza uzaba uri mu bintu Imana itateganyije uzavunika uzagaruka uyishaka bizakuvuna Imana nikubwira ngo uyu mukobwa si uwawe sinshaka ko mubana iyo ukibeshya mu kabana uzavunika mirere na mirere kubera wagiye mu nzira Imana itagutumye wowe uri mubi kuruta uwasambanye uko kutumvira Imana nicyo cyaha kibi gikomeye imbere y'ibintu byose ni wo muzima ubi usharira utuma abantu basuzugura Imana bagakora n'ibindi byaha byose iyo Adamu na Eva bumvira Imana bari gukomeza bakabaho muri Eden ariko kuko banze kuyumvira byabakururiye izindi ngaruka zose z'ibyaha ibyo mubona nibyo mutabona Imana iduhe kuyumvira munyikirize amen munyikirize haleluya munyikirize haleluya kumvira Imana ni ipfundo ry'ibintu byose mukeneye mu buzima bwanyu Imana niba
ngo byara ukavuga ngo nge sinzabyara ufite ibibazo tangiye kwibreminga ngo nge ntago ndi cooperative izarera abana sindi kimina eh iyi mina vuga ngo byara ukabyanga noneho ubwo wowe nayo tuzabona ufite imbaraga wowe uri mu bikurutu wasambanye ko imana yabwiye Sawuli iramubwira ngo Sawuli ninde wagutumye kuza gutamba usanzwe udakora uyu murimo ninde wabikubwiye arebwira ngo nabonye abanzi bacu badutugirije kandi mbona urugamba rukomeye nihitiramo gutama ibitamo kugira ngo dutabare vuba iramwanga ariko Sawuli uratinyuka ugakora umurimo utahamagariwe wowe uri umwami ntago uri umutambyi uko utanyumviye iramubwira ngo kunyumvira gusabira uti bitambo Imana ko muri kunyuma. Haleluya haleluya. Imana nibidashaka kusiga izo nza. Ntago nje kukwigisha doctrine z'idini. Ariko niba Imana itabishaka nkubikore. Imana nibidashaka kwambara ikanzu. No, ikuremo umenye ngo kuba Imana ibivuze. Kuyumvira gusa bingana no gukora ibyo ishaka. Uri Kigali Imana yarabivuze uharuha cyangwa umuntu urawo gusa wa bure abarukure bafite ibyaha byo mwibanga kandi iyo mubonye ndaya za hano hirye muravuga ngo bega ndaya we kandi nimwe babikuruta abandi bose kuko mutunze umwuka wo kuyumva ariko ntimuyumvire Indaya muyo muziretse abasambanye mubareke abasinzi mubareke ntimunabacira urubanza kuko abarokore mufitanye urubanza rukomeye n'Imana kuko yaravuze murumva ariko ntimwakora ibyo yavuze Hanyuma rero suko mutasenze suko mutabyina suko mutaririmba ahubwo mufite ikibazo cy'amatwi Allo Ikibazo cy'imyumvire kuburyo umuntu ashobora kwemera aka ihangane nase ndavuga ikimwuka biradashaka kumvuga haleluya haleluya ikinyoma ni kibi reka mbabwire ukuntu uzamenya ukuri ndaza kugera kuri aba bahungu ni igihe wicaranye n'ibintu byose bigukikije ukaganira nabyo amen ibintu byose bikuri iruhande ugomba kuganira nabyo ukiheraho musatsi wanje uri mukuri kugira ngo umenye ukuri mukuri ni igihe wajye gusukisha ukamenya ngo amafaranga nayo kuye yavuye muzihe nzira ubuganire n'umusatsi sebya umanuke ugere mu maso uganire igice cyawe cyo mu maso maso yanjye mubiri wanjye amavuta nisiga nayanjye ndi umunya kuri kuriyo uri muri ganiriza kugira ngo uneshe ikinyoma haleluya banishimwe ko mwaje gusenga haleluya munyikirize haleluya kugira ngo uneshe ikinyoma reka mbabwire akantu gakomeye gakomeye kugira ngo satani akwinjize muri systeme aguhuza nibyo ukunda akabigukundisha akakwigisha n'inzira uzanyuramo kugira ngo ubibone kandi Imana itarabiteganye Yesu ashoje amasengesho y'iminsi mirongo ingahe yaramwegereye aramwanga icyifuzo mbona gikomeye ufite ni ibiryo ntago kuba wambaye ikanzu imwe si icyifuzo ahubwo ikanzu imwe wayambura ukayigurisha ukambara ubusa cyangwa ukajya kwiba kugira ngo ubone ibiryo aramwanga icyifuzo usigaranye mu masengesho yose wasenze ukeneye kawunga ukeneye umutsima wo kurya amasengesho y'iminsi mirongo none mwe mwaje saa cyenda gusenga saa munani Yesu asoje y'iminsi mirongo ni umwana w'Imana Moshere tugira ngo ni rupigapiga nka Joseline n'umwana w'Imana asoja yakarane juru seke atarya ibi rava ngo ayasenga atarya atanywa ntabiriho mutazambeshyera na bibiri asenga atarya iminsi mirongo
mirongo ine wowe waje saa munani kuwa gatatu kandi amaterano atangira saa tatu noneho utekereza ukuntu wowe satani azaza Yesu yaje asoje mirongo ine wowe uza saa cyenda gusenga kandi ari mu isi urimo yari ari mu isi urimo yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye yaryaga nk'uko urya none wowe yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye yarakeneye kubaho nk'ukubayeho nibyo yari abikeneye ariko yari azi igihe cyo guha Imana akagikora neza igihe cyo guha abantu akagitanga neza asoje amasengesho y'iminsi mirongo ine satani arambwira ati mu byifuzo byose wasengeye ikibiryo nta kirimo ariko kuko nkwizeye twabanye mu ijuru ndabizi ko ujya ukoresha ijambo bikabaho ingingo y'ukuri abagabo babiri baziranye ariko batangana mu mbaraga baraganira umwe aravuga undi arasubiza aramubwira ngo haranditswe ngo iribuye wabishobora kurihindura rikaba umutsi ukarya ntiwicwe n'inzara amuha ingingo yo mu byanditswe Yesu nawe ajya mu byanditswe sisiteme y'ikinyoma ntimuzayishobora mutazi ibyanditswe uzahura n'umuhungu w'igipfu akubwira ngo mwene so nakurarikira ngo kandi ibyo ufite byo kumuha bikuri hafi ubimuhe nutagira undi murongo umuvuguruza uzakuramo ijipo kandi uze hano uti afitiye byinshi Yesu aramubwira ngo ibyo byanditswe uvuga nge ndi nyirabyo ni nge jambo aramubwira ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa kandi k'Imana aba aramusubije aravuga ati cyakangura gitsinze twagiye ku cya kabiri abaramubwira ati tuzamuke ku gasongero k'inzu muri zaburi haranditse ngo izategeka abamarayika bagusame ngo nta nibuye rizemera ko rigusitaza ngo nta n'igufwa ryawe rizavunika Yesu ati tujyeyo nta kibazo naho ndahaguhera ikindi gisubizo tugende ngo baragenda ngo bagerayo ahagararayo aramwe mvuga ngo ubwire satani nge nawe turaziranye ntago bibaho nubwo byanditswe gutyo gusa haravuga ngo ntukagire indi mana yose ntukagire ikindi kintu cyose uramye ujye uramye uwiteka wenyine nubwo byanditswe ngo bazansama ariko sinabikora inshuka aramwe ati tujyane n'ahandi Yesu ati tujyeyo naho ndakunesha ndashimira Yesu uhora nesha twamukomera amashyi bigakunda ayo mashyi ni aya Yesu munyikirize haleluya munyikirize haleluya aramucana ngamumurikira ubutunzi bwose bwo mu isi amwereka amayetaje amwereka amasoko arimo ibitenge byiza harimo ibintu byiza amwereka abagore n'abagabo beza amwereka banki zuzuye amafaranga amwereka amasahabu amwereka ibintu byinshi aramubwira ngo nupfuka mukandamya ibintu byose narabigabanye n'ibyanjye nupfuka mukandamya byose ndabiguhereza nzaguha ikive witi ukigendamo ari kugenda mu kinyo nzaguha uruve witi abantu bose b'indera ujye ubaheza ubemeza ariko yaravuye mu kinyo nzaguha inzu nziza uyibemo uyibanemo n'umugore n'umugabo ariko ari inzu yo mu kinyo amafaranga yayo warayabonye usambanye nzakwambika neza uberwe ariko imyenda ufite ikigabo kiyikugurira ariko ngo nupfuka mukandamya ibyo mu isi byose ndabiguhereza kandi uzaba uri fiyeri urabona kugenda muri kivigo kugenda mu kivewiti kuba ukaze ujya Dubai buri munsi ariko ufiteho ikigabo kikugurira cyangwa aho kigore urupfu utazaba uryoshye Yesu Yesu aramureba ati sinzaba ndyoshye naba ndyoshye nte ndi mu kinyoma arambwira ngo ubutunzi bwose ureba ninge jambo ninge nabiremye none ibintu uri kunshukisha ntibyajye
wowe warabigabanye ari kubigabana bihari nonese wari kugabana bidahari wagabanye bihari byaremwe nande ni nge wabireme niba hari umugabo wasebye ni satano wa munsi ayega we ngaramureba ngaturansinze wa aramubwira ngo ntago napfukamira kawunga jyewe sinapfukamira ibishyimbo n'ipantaro sinapfukamira amata sinapfukamira irindazi oya sinabandi fake amasengesho nsoje ntago ari gupfukamira ijipo hari ibindi bintu ndimo ndabona umusaraba aramubwira ngo ngiye ibyishimo nzagira sinzagira ibyishimo kuko ntunze ibimodoka byinshi ntunze amazu menshi muri Kigali ibyishimo nzagira soko mpembwe amafaranga menshi mu kinyoma ibyishimo nzagira ni ukubona Joseline narimo arabwiriza naramucunguye aramubwira ngo genda sata n'undi munsi ntuzongere kumenyera ni njyewe muremyi ndi Uwiteka Imana yawe ntuzongere kugerageza Uwiteka Imana ya ngo satana muva imbere asebye aravanga ariko sha nkuteze ikindi gihe uza handi yaramuteze ngo yaramutegeye kumusaraba aravanga ngo nzagukubitisha inkone umubiri ubyumve igufa ryibyumve byinjire mu maranga mutima uzaba baruziruka umusaraba uzaguta wiruka uburyo yaramuteze kumusaraba ikimenyetso ari getse mana ari marasenga yabwiye papa wacu aramwe ngo papa ndumva naniwe ntago narinzi ko ibintu wanzanye mari burya yarananiwe yaracogoye abwira data abwira papa wacu twese arambwira ngo papa ndumva nagaruka aho ngaho biranze birananiye byo gucungura ndabona bigiye kumvamo arambwira ngo ariko ndumva umutima ukibikomeje ariko iki kibiri gifite intege ndimo ndareba inkoni bagiye kunkubita bari abahungu bari bazi gukubita bari abahungu bazi guhana baramukubise arabyumva amaraso amushiramo baramukubita arabyumva ngo muri uwo mwanya akivuga iryo jambo ngajya kumva yumva marayika araje araza aramubwira ngo oya wicogora subira n'imbaraga jya ku musaraba byemere ucungurira Imana itorero byemere ubikore haleluya biriba ngo amusapurayinga izindi mbaraga muri aya masengesho Imana igusubizemo izindi mbaraga ngamushyiramo izindi imbaraga Yesu ahita avuga ati papa uzi ko bya bintu bikunda byashoboka ndabyemeye gucungura itorero ahita azamura amaboko ati ndabyemeye satani yakururaga yazumiga ngo umusaraba akazuminga ikamba ry'amahwa umusore w'imyaka 30 kwirirwa yambaye ubusa umunsi wose ikimenyetso ureba ukuntu isi yabitinye ikamuhishira ubusa ikamushyira ubwambure bwe ngo babonye Yesu bamujyanye ku musaraba ukwezi n'izuba biraganira n'inyenyeri biravuga ngo ntago twakemera uyu muntu akomeza kwambara ubusa ntitwakemera abasambanyi bamureba yambaye ubusa atarigeze asamba ntitwakemera ngo biraganira izuba ribwira umwijima riravuga ngo mbaye mpunzeho gatoya amasaha 3 ndagaruka ntari kureba iby'uyu muhungu izuba ryitegereje umuremyi waryo riravuga ngo njyewe wandemye murebe yambaye ubusa inyenyeri n'ukwezi biraganira biravugana ngo umuremyi wacu baramwangije baramubabaje henga duhunge ngo birahunga haza ubwira kabiri ngo birahunga haza ubwira kabiri ubwo nibwo yabwiye Imana ari kumusaraba abwira papa wanjye aramwe ngo papa noneho byose ndabirangije ibyo wantumye byose ndabifunitse ngibi mu musaraba nabyemeye ngo barimo baramudiha bamukubita bamujomba icumu abwira data ngo ubababarire kuko batazi ibyo barimo barakora ukurahera arataka ndashimira Yesu wemeye isoni z'umusaraba kugira ngo mbone inzandiko
kosi ndega zari nyishi. Baburoni yose ya menyi sinarjanje. Ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yanguye urubanza. Ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yanguye urubanza. Sinyiritse abantu bifuza ko mbacyo, ahubwo n'ikimana ishaka ko mbacyo. Reka mbabwira narahindutse, yamenyeye neza. Reka mbabwire narahindutse, yampinduye izina. Amaraso yamenetse yankuyeho urubanza. Narabohoye ndaririmba kuko nzi yuko nababariwe. Haleluya. Yaramboho nendaririmba kuko nzi yuko nababariwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimi mana mutima wanje we, shimi mana mutima we. Shimi mana mutima wanje we, oh, shimi mana mutima we. Imana yashize ukuri irakudeklara, irakwerekana muri Kristo. Imana yerekanye ukuri kwayo muri Kristo Yesu. Ijambo twasomye n'abahungu batatu banze kubaho mu binyoma kandi bazi ukuri. Bavuye iwabo i Buyuda baje mu gihugu kirimo ibigirwamana byinshi. Ikimenyetso n'uko umwami w'iki gihugu witwa Nebukadinezari ari we mugabo ufite kaminuza yigisha abapfumu n'abarozi bose, afite ibigirwamana aho ngaho. Icyo kimenyetso cyerekana ko Imana yabanaga nayo batayizi, Imana rurema. Ariko abahungu bavana nayo i Buyuda, bavana nayo, bazana nayo. Kubera Imana ari umutungo wimukanwa, bayivana i Yerusalemu, bayizana i Babuloni. Urakizwa igihe cyose uhinduriwe situasiyo de vi, uhinduriwe uburyo bw'ubuzima, Imana ukayisigaho waruri ukagenda mutajyanye. Urakizwa, urayimenya. Igihe cyose Imana utarayituza mu rugo ngo iture mu mugabo wawe, iture mu mugore wawe, iture muri gaze, ihicare ibe ubuzima, iganire n'amasafuriya yawe, iganire na garderobe yawe cyangwa mare cyangwa bitewe n'icyiciro cy'ubudehe aho ubika simpaze. Igihe cyose Imana itaraganira n'ibyo utunze, Imana nturayigira. Igihe cyose uvuye mu ntara ukajya ahandi hantu uhinduye uburyo bwo kubaho, Imana ukayisigaho wabaga, urayigira. Yihinduye idini, Imana ntihinduka, hahinduka adresi, ariko Yesu akagumaho. Doctrine imyizerere Eric niyo yonyine ihinduka, ariko Yesu ntahinduka. Ahinduka, nahindura, hava muri ADEPR, najya muri indi dini, Yesu nkamugumana, kandi kuko Yesu ari umwimerere, nakomeza nkakizwa. Ariko abantu bahindura doctrine bakagira ngo bahinduye na Yesu. Ninde wabashutse?
uko yari ari kera niko ari none kandi niko azahoraho iteka ryose nushaka uzayahindura inshuro ibihumbi ariko Yesu ntahinduka uko wamwubahaga kera uri ba muri rya rindi aba ariko uzakomeza umwubahe uri na hano duhereza Imana icyubahiro we haleluya Sarinde yangaga na n'uyu musara byanga Sarinde yakundaga na n'uyu musara bikunda toza amatwi yawe kumwumva kuko adahinduka nawe ntuzahinduka ibindi byose ni ibinyoma by'amadini ibindi byose ni systeme y'isi ariko Yesu ntahinduka ahora uko yarari kera na n'uyu musi nikore navuye ikibungo uko nari muzi none uyu munsi niko ari ndi Kigali uko nari muzi ibyo nari nziyangaga ndi ikibungo nibyo nziyanga ndi ni Kigali icyo kora uburyo bw'imibereho bwashobora guhinduka ariko nkamenya ngo ubwo ngeza ubwo kera namwubahaga ntacyo nambaye none ubu nkabamwamba nambara nkahindura nyamufite nzamenya uburyo bw'imyambarire menya ibyo akunda nibyo yanga kuko ibyo yangaga kera nyine mu cyaro ni navyo yanga ndi Kigali munyikirize haleluya ibyo ndabise neza ko Yesu wa mu cyaro ari nawe wa Kigali ibyo akundira abanyacyaro ni navyo akundira abanyakigali ibyo yangira abanyacyaro ni navyo yangira abanyakigali ibyo yangira abanyarwanda ni navyo yangira abanyamerika uko yarari cyara none uyu munsi niko ari kandi ntasahindu abahungu baramwimukana rero baramubwira ngo nubwo turi mu gihano cy'abami bakunaniye bene wacu bakoze ibyaha na ba data turagiye tutazi ibyo ari byo bari bakiri bato hagati ya 16 na 18 bari bakiri abajene bafite imyaka hagati ya 13 na 18 hari abajene bakeneye kuryoshya nk'uko muryoheje mw'abakobwa mwe namwe mw'abahungu bari bageze igihe cyiza cyo kwicara bakarya murabiza ababyeyi mwabyaye umwana wo mu myaka 16 na 18 abakunze ibiryo ufite abahungu batatu bari muri iyo myaka utegura isafuriya nini baba bafite apeti baba bashaka kurya twebwe none aho abakobwa ni igihe cyo kubyanga ngo turi kugarida tayi ariko ku bahungu ba opposite ni igihe cyabo cyo kurya no gukora amatuza no kuva ijwi ryatangiye guhinduka batangiye kuba abagabo batangiye kumera ubwanwa abo bahungu nicyo kigero bari barimo bari bageze mu isi yo kwinjoyinga mu myaka yo kwinjoyinga Imana ibajyana mu bunyagano batinjoyinze bamburwa ibyishimo by'isi barabyamburwa bajyanwa guhanwa na bene wabo na base na banye na basuzuguye Imana bajya Babuloni babwira Imana ngo twebwe ntituzaguhemukira tuzakugendana ntuzabura abahungu bazima duhari tuzakugendana muri Kigali tuzakugendana turi muri Amerika tuzakugendana turi mu Burayi tuzakugendana ntuzabura abahungu bakuramya duhari bagambirira mu mutima munyikirize amen kandi reka mbabwire ibyemezo byiza bifatwa ni ibyemezo bifatirwa mu mutima ntawe uhamagaye icyemezo cyiza mama ufata ukagifata mu mutima umugabo atakizi nicyo umwuka wera reba kuvuta ubwo uyu mugabo nshinyuma nge sinzabikora sinzihimura sinzamwishyura nzakomeza nkiranuke nzabona ineza y'Imana natanderera abana Imana izabanderera natanyishyura minerva Imana izayinyishyurira ngo bafate icyemezo mu mutima ntawe bahamagaye papa ni igihe ufata icyemezo ukarahira ukabanga nubwo umugore yananiye nubwo umugore wanjye atabyumva nubwo umugore wanjye agakiza kamunani ariko njyewe sinzamwishyura nzagambira mu mutima irari rizaza nzagira intege nke nk'umuntu nzagira intege nke nk'umuntu wuzuye ufite ibintu byose byuzuye bikenera umugore ariko sinzabikora sinzasambana sinziba sinzareba amaguru y'abandi bakobwa oya nzakomeza nyiranuke kugeza igihe Imana izampembera ko ndabaye umugabo udasanzwe mwisi ikintu kizabikubwira nuko abantu bagutestinga bakagushyira mu munzani bakavanga ariko abagabo nkabo baracyabaho we abagabo bagira abagore babaca inyuma bo ntibabaca inyuma baracyabaho si haracyabaho umukobwa ushobora kubana na fiance we bataryamana kuvuga uti ndahari ndiho ndahari abandi bose bashobora gushira ariko umuntu wafashe icyemezo cy'umutima akagumaho ko yemose nafashirwe Imana
unyishyirize amen duhereze imana icyubahiro icyemezo cyo mu mutima ni uguturana n'akabari ntukinjiremo kandi ubizi ko karimo ibyo ukeneye ukaganira nako mu mutima ukakabwira ngo kabari ndabizi urimo byeri urimo pirimusi urimo ve urimo za bavaria na za skol n'ibindi byose birimo ariko njyewe umutima wanjye wafashe icyemezo nzanywa igikoma nkweji nkwa amazi nkwicyayi nimbibura zaryama nimbona nababingurira kuko nta mafaranga mfite oya mutima wanjye nafashe icyemezo naramaramaje kujya mu ijuru namwe ngo kugira ngo satana gushoboze agutegera mu byo udafite kandi ufite uburyo bwo kubibona kugira ngo imana igushobore uyitegera mu byo udafite ariko ukagira ibyiringiro by'uko ibyo udafite none ejo uzaba ubifite haleluya abahungu bajya Babuloni barahaba ngo babahe ibiryo babaririza amakuru yabyo basanga ibiryo by'i Babuloni babirya bavuye muri Nyabingi batekera mu ngoro ya Nyabingi uzi ikintu cyatumye umwami ahindura amazina yabo mundebe mbabwira amakuru ndasoza mukanya ntago ntindi nyuma yanjye hari umwigisha munyikirize amen kandi nawe dukeneye kumwumva uzi ikintu cyatumye bano bahungu babahindurira amazina reka nkibabwire i Babuloni bagiraga amazina asanisha n'ibigirwamana byabo wabyara umwana ukamwita nyiranyabingi ukamwita nyirantuze sentuza kugira ngo usanishe n'imana y'iwanyu kuko ari byo bizeraga none bazana aba bahungu bafite imana basanga amazina yabo ntahuye n'amazina y'abana babo ubahamagaye muri nyabingi ntiwababona ubahamagaye mu bitega ntiwababona bafite iyindi mana yo mu ijuru bahamagara Ananiya bakabona Ananiya ntari kuza sebi ni ibiki ko duhamagara uyu muhungu ntitumubone muri system bakabahamagara ngo bazi ko bari kubahamagara mu mazina y'Imana ziwabo babahamagara ntibababone reka mbabwire iyo umuntu ari muri Kristo Yesu isiramo hamagara ntimubone atari ituro ryanjye ariko ituro ry'uko Imana yabacunguye apane ryanjye nari mvuze ngo reka mbisubiremo iyo wizeye Kristo sisteme y'i Babuloni iraguhamagara ntikubone kubera iki mu izina ryawe nta bisanira nta ADN z'abadayimoni zirimo kuko uri umwana w'Imana pure uruzuye ikimenyetso nuko baguhamagara bakaguhamagarira nyabingi zaza zigasanga hariho bariyeri tukavuga ngo tuvuyeyo ariko ntituri kumufatisha turahavuye ariko twamubuze uyu muntu mudutumaho ntafatika kubera iki uri mu gisekuru kitarimo abadayimoni igisekuru cya Kristo niyo mpamvu Imana ihamagara Aburahamu yaramubwiye ngo nkubwire Aburahamu we bimwe mu bintu nzagukorera nzagutandukanya n'amaraso y'iwanyu nzaguhindurira igiseku ku buryo se wa Loti se wa Aburahamu yitwaga nde yitwaga Tera Tera ntazajya aguhamagara mu izina ry'ibigirwamana yacuruzaga ntazajya kubona nzaguhindurira izina ntuzongera kwitwa Aburahamu ugiye kwitwa Aburahamu iryo zina ntiribi na niri zina rivuye mu ijuru Yohana yerekwa mu byahishu yaravuze ngo unesha ni marayika waganiraga nawe arimo ngo unesha nzamuhibuye byanditseho izina ritazwi n'undi muntu wari we wese uzi icyo bivuze biravuze ngo amazina y'ina habaye aduhamagaramo bakadukura no mu ijuru ariko ayo mu ijuru baduhaye nta uzaye duhamagaramo ndebera ugiye mu ijuru witwa nyiranzamurerera ikimana yamumpereye kubaho no kuruza wawe wa kera wo muri 70 wapfuye kera akajya avuga ati mu maraso yanjye harimo umwana witwa nyina nzamurerera iki Imana yamumpereye kuba yahamagara mu izina ry'abadayimoni akabona iryo zina ariko yahamagara yagera mu ijuru waragezeyo nawe oya gushakisha akakubura kuko mu ijuru siko witwa uri umwana w'Imana reka mbabwira kandi kantu gakomeye umuntu yashaka kukuroga agutongera mu bisekuru ahamagara amazina yawe agahamagara yaso cyangwa mama wawe aguhamagarira mu maraso y'iwanyu
nta murozi numwe ubaho ujya kuroga ataza amazina ye waroga ntibibaho kugira ngo agufatishe neza akurura amaraso yawe amazina yawe akayazana agakurura yaso ayaso gukuru n'ibindi bisekuru bamusabye akabigeraho abagufite neza gutya gutya niyo mpamvu uburozi warozwe na mwene wanyu wa bugufi ntibukira uko bwiboneye kubera muhuje amaraso ariko iyo wabaye umwana w'Imana baraguhamagara ntibakubone keretse iyo Imana yakinguye amarembo yo kugutanga kugira ngo igire ibyikwigisha irakingura ariko ubundi mu isi y'umwuka ntibibaho ntawaguhamagara warakiriye Yesu ngo akubone ntibibaho muri Yesu ni muri kofrefo ni mu mutamenwa utuma satana atatubona ayo mashyi twayakomera umwami Yesu ababyeyi bamuvugiriza impundu tugakomera Imana amashyi menshi haleluya Yesu yatubereye ubwihisho twihishamo hazabyara Yesu akavanga azabya hazagira gukya Yesu akabatibiza kubera iki muri we na uduhamagara ngatubane keretse yari we wenyine wadutanze keretse yari we wenyine wadutanze ariko ubundi nta waduhamagara ngatubane we wenyine ni we ufite urufunguzo rw'ibiza tubaho Mwami we ndashimira Yesu munyikirize amen reka mbabwire ishimwe rimwe ngiye kuvuga dukomere Imana amashyi ndashimira Yesu waduhaye igisekuru gishya sekuru gishya kitari igisekuru cy'amaso cy'amazuru cy'amataye cy'ama gisekuru gishya gisekuru gishya aho uzakurebera mu bwoko bw'iwanyu humura ni wizera Yesu ikimenyetso nuko Imana ishobora gukora ibintu bihabanye n'ibyo iwanyu bemera kubera ko muri Yesu turi umwe ayowe nafashijwe mwene gitare ikimenyetso kizakubwira ko wahindutse ni igihe ukora ibintu bihabanye n'amahame y'iwanyu kubera Imana ntikubona mu gisekuru cy'ibintu byarangiye ibyo bitekereza nk'umuntu kubera wababaye wangiritse mu marangamutima ariko siko Imana iteye yabigutegeka utabikora hari umuhanuzi muri Bibiliya Imana yabwiye ikintu gikomeye yaramwe ngo genda ushake maraya nubwo mbizi kukunda abakobwa b'amasugi ariko genda ushake indaya ruharwa ni Hagayi ku muhanda za ndaya zitega bariho kura fiance agabwira Imana ati wo yange ntago najya gushakana n'indaya irahungira ngo ibyo wanga nibyo nkunda Petero yerekwa yabonye umwenda munini urimo ibikoko byose bibaho mu isi miserebanya ibikeri ibimasazi ibintu bya bure bitanaribwa Imana yari bibuje abisiraheli iramwe wumva nkubwire ninge nateguye ibiryo bya arabwira ati nge ntabyo nsha iramwe ngo urabirya kuko mbivu arabwira ati nabyo nyange Imana yambwiye turabirya uzi icyo Imana ashaka kumubwira ashaka kumubwira ngo ubutumwa bwiza buzava iwanyu mwabiyemeza imwe bugere no mu banyarwanda b'abanyamahanga batari bamenya Kristo bazanyizera buri Imana yambonaga nk'umunyorogotoye ikambona nk'ikintu cy'ikinyogote kiriya kinyogote nzagikuraho amahora kibe kizima ikambona nk'igikona uruntu rufite ariko mu isi y'umwuka iravuga ngo nakira gikona cy'ahantu runaka nubwo mu bisiraheli kitaribwa ariko nzagiha agakiza nibyo Imana yavuga gutagira ngo ni ibintu buri nawe ufite ukuntu wari umeze wenda wari akandikanya amazi ariko iravuga ngo Yesu natura muri we wenda Imana yakubonaga nk'ingwe ingwe isobanura umunyamujinya mu isi y'umwuka kandi atari kuri umunyamujinya ukubita amasaha na madonga akayamena teremusa ibintu byose buri iriya ngwe nzayibamora ikavanga ariko Yesu azaza yiyoroheje azatura muri we haleluya wajya kumva ukumva warahindutse wabaye icyaremwe gi umujinya ntumenya ahantu nyuziyo Yesu yaje twese haleluya sa abahungu babana n'Imana ibaburoni kugeza ku kigero batatinya umuriro nye gusoza dusenge muyo nye gusoza
bubaha Imana kugera ku kigero babwiye Imana ngo twebwe turumva tugeze ku kigero gikwiriye cyo kudatinya umuriro. Imbaraga mvajuru dufite, ubuzima twumva turi kumwe nabwo, ni ubuzima bwatwinjiza mu muriro ariko Imana ikubaho. Noneho kugira ngo umenye ko umuriro ubabaza uze gukora ku mbabura mu kanya utashye. Ufatemo agakara kamwe ukamaze nk'amasegonda 30 mu kiganza. Noneho uraza kumbwira uko byagenze, uze kumpamagara umbwire ndaguha nimero. Ariko abahungu bakiriye ubuzima bw'ijuru bubazamo, bagera ku kigero bareba umuriro bakabona nka pisine, baravanga Imana igiye kuduha promosiyo tujye koga. Ibyo ntibiza gusa, keretse umuntu ufite ukuri. Umuntu wambaye umwambaro w'ukuri, n'isi y'ikinyo, n'isi y'ibinyoma. Bawujyamo barabatwika. Kugira ngo Imana yerekane Nebukadinezari ko ibintu yakoze biri seriye, ari umuriro koko atari amazi. Ababateruye barahiye cyangwa ntibahiye. Burya Imana agira ngo yerekane Nebukadinezari ko ibintu yakoze bikora. Ariko imbaraga z'ibyatwitse ababajugunyemo zahindutse imbaraga zikiza abajugunywemo. Uzi impamvu amaboko aguteru yasha wowe ukabaho? Imbaraga zikurwanirira nizo mbaraga zibarwanya. Hari igihe ibiganza biguterura bikakujugunya bisa nk'ibikujugunya mu itanura ry'umuriro. Apfe azabunge, azabungere, azarindagire, azashwiragire, azamangamange. Ibiganza by'uguterura bikakubwira ngo humura, nzarinda nguheka, imvi zizarinda ziburuyenze, ntiguhetse ku mugongo. Kubera iki? Ufite umwambaro, ufite ibintu upfana n'Imana. Imana hari ibintu ikubonaho, ikabona murabihuje, wambaye umwambaro w'ukuri. Haleluya. Babajugunyamo bavamo ari bazima, barasohoka mu itanura ry'umuriro. Nebukadinezari aca iteka, aravuga ngo umuntu utazasenga iyi Imana yaba bahungu batatu, urugo rwe ruzahinduka icyavu. Niyo yaba ari gavana, niyo yaba ari minisita, niyo yaba ayoboye iki, niyo yaba muri nyakatsi, uko yaba ameze kose, umuntu utazasenga Imana yaba bahungu. Nciye iteka, ndabyanditse bizajye no muri Bibiliya. Imana ya Saduraki izavugwe, ivugwe mu bakomeye, ivugwe mu boroheje, kuko mbonye abahungu bambaye ukuri mu isi, muri sisiteme y'ikinyoma nari narubatse, ngaca iteka. Uhereye uwo munsi iyo dusenze turavuga ngo Mana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego, kubera iki? Bambaye ukuri. Reka nkubwire, nutambara ukuri uzazimira mu isi, ntawe uzakuvuga, ntawe uzibuka amateka yawe, nushaka kuzabe warabyaye abana benshi, nushaka kuzabe waracuruje ibintu byinshi, nushaka kuzabe warubatse amazu menshi, nutambara ukuri uzava mu isi nta rwibutso uhasize. Dusenge kugira ngo na mwene data nawe aze kubwiriza. Munyikirize amen. Torero ry'Imana haleluya. Bibiliya irimo abagabo b'ibihangange. Imana yaravuze ngo ngiye nzemera nitwa Imana yanyu, kuko mwambaye umwambaro w'ukuri muri sisiteme y'ikinyoma ndanezerwa. Mwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo abo babaye intwari zo kwizera ngo n'Imana ntigire isoni zo kwitwa Imana ya. Kugira ngo uhinduke iki ahantu uzicara iruhande rw'Imana ukahicara, ikavuga ngo mukobwa wanjye icara hano, mugore icara aha, mugabo icara aha, musore icara, mukecu icara, nuko uzahagarara mu isi y'ikinyoma. Ikinyoma ukagihakanira. Icya mbere ukemera gupfa, ukemera kureka ibyaha, ukemera gusiga ibyaha, ariko uvuga ngo aho kugira ngo Imana igawe hano. Izubahwa we nanjye nzimire, ariko Imana yubahwe. Hanyuma uyu munsi nimutaha mutashye mugeze mu rugo, muganire n'ibintu byose mutunze mu rugo. Ubaze telefone yawe uti, telefone yanjye uruwo mukuri. Nakubonye nibye, nakubonye nasambanye, nakubonye nesikorotse. Uri ikinyoma. Wiha amanota, uraza gufata umwanzuro mwiza. Ubwire Yesu ngo Yesu nubwo nari nananiwe, ariko ndakugarukiye, uri umunyakuri. Munyikirize amen. Ni iryo jambo Yesu yari yampaye ngo nze kubabwira, mwitoze kubaho mu isi y'ibinyoma, mwambaye umwambaro w'iki? Ukuri. Mwemere mupfe, mwemere murengane, birababaje. Ndi kubwiriza mu mwuka, ariko iyo tugarutse mu mubiri hano hanze kuri tere, tujye kubipuratika ibyo twumvise. Bisaba gupfa, bisaba gusiga amagara yawe, bisaba
kwambara ubusa bisaba kurya ubusa ariko kandi sinaho birangirira hari n'igihe twambara ukuri tukarya hari igihe twambara ukuri tukambara hari igihe twambara ukuri tugacuruza hari igihe twambara ukuri tugashaka ni wambara ukuri imana igishyigikira abanyakuri Yesu yavuze ngo nimusenga mujye mubwira imana ngo data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe bugira gute uzi gitangaza nuko imana ize sitara ubwami bw'ukuri mu isi y'ikinyoma ni ukubona ubwami bw'Imana bwaje bukaba muri wowe kandi uri ahantu hari ikinyoma nicyo Yesu yavugaga yaravuga ngo ndabizi ko muri mu isi y'ikinyoma ariko nimusenga mujye musaba ngo ubwami bw'Imana buze muturane nabwo mubane nabwo muburiremo mubwambariremo mugendere muri bwo mubucururizemo nibwo muzabana n'Imana neza nta mugayo mufite ndabibasabiye nanjye mbyisabira ubwami bw'Imana buze Eka duhaguruke twese dusenge. Pawulo yavuze ngo ndashimira Yesu Kristo watekereje ko ndo kwizerwa kangabira umurimo we. Ngo nubwo nabanje kuba umushukanyi, nkaba umutukanyi, nkarenganya ubwoko bw'Imana. Ngariko ibyo nabikoze nkiri mu binyoma ntarizera. Ngariko ibyo byabaye nko kugira ngo Kristo namara kumbabarira, yerekanire muri njye w'imbere kwihangana kwe kose. Mana irashaka kuzagutangaho urugero rw'umugore mwiza wubaka urugo akarwubaka mukuri. Kuburyo abakobwa bose b'umwitorero bazajya bicara bakava ngo voilà tuzubaka urugo nk'uyu mubyeyi. Nibitaba ibyo n'abana banyu ntibazemera ko mwitwa ababyeyi babo. Muzababyarira mu bikomere mubarerere mu bikomere bazarinda babipfiramo bavuga ngo twabuze data twabuze mama. Ariko nimwambara ukuri. Uzahinduka ikitegererezo cyiza cy'abana bazagukomokaho. Munyikirize haleluya. Bashumba muzaba ibyitegererezo byiza by'abashumba. Nimwambara umwambaro w'ukuri mukavuga ukuri uko kuri. Mukavuga Yesu kwari nta kumuca inyuma nta kumuca kuruha. N'ubundi umuntu apfa rimwe. Nta muntu upfa kabiri. Reka ninyige umushumba aze. Yamene yamara saba. Nyabza yaje gukiza batakwikiza yaje garura bahetanishijwe amara inyota bakuyuma amaraso ya Yesu Sinjera ashiribaraga amaraso amaraso ya Yesu Sinjera ashiribaraga irashoboka ko warubayeho mwisi ibinyoma kandi satana akwereka ko nubaho gutya ari bwuzabaho neza akakwereka ko nurya uririye mu binyoma iwambara wambariye mu binyoma n'utunga amafaranga yatungiye mu binyoma ari bwo ubuzima bwawe buzaba bugenda neza ndasaba ko duhomeka amaso yacu nkaganira n'imitima yanyu kandi ntuze kuvuga ngo buriya Joseline yabwiraga runaka ngo buriya Joseline ngo aramubwiriye ariko ariko tuba mu rusengero ukajya wumva umwigisha ari kubwira abandi taramubwiriye tu ariko umwuka wera ari kuvugana nawe arakubaza ngo ibiryo urya ubirya mukuri imyenda wambara uyambara mukuri inzu utuyemo yituyemo mukuri amafaranga ufite uyafite mukuri abana wabyaye wababyaye mukuri imitungo ufite uyifite mukuri kandi mukuri nta handi ni muri Kristo iyo Yesu ahindutse umunzani wabyo asanga ari ukuri itorero uyobora uyobora mukuri Indirimbo uririmba uziririmba mukuri amaturo utanga uyatanga mukuri basa kuba waragiye hanze wagiye mukuri pari mutunze iri mukuri amashuri wize wayize mukuri abana wabyaye wabyaye mukuri ubwire Yesu ngo Yesu nsanze umwanzi yaranshyiriyemo virusi yitwa ikinyoma ariko winginge Kristo umbwire ngo Kristo uri umunyakuri ucoboze gusana
Ira Yesu ngucuboza Yesu. Mushomba nadufashe gusenga. Ariko nibo ni muri riteraniro wumva ushaka kwakira ukuri. Ukuri ni Kristo niko yavuze muri Yohana 14 yaravuze ngo ningenzira n'ukuri n'ubugingo. Nta bujya kwa data ntamujyanye. Niba ushaka kuzabana n'umunyakuri ariwe Kristo, uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Ushaka kwakira Kristo umwami n'umukiza? Cyangwa wari waraguye umwanza kuvangiramo ibinyoma urananirwa? Bibaho. Uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Winginge Yesu ngo Yesu nshoboza kubaho mu kuri. Sisteme y'isi iransaba kubaho mu kinyoma, ariko ndashaka kubaho mu kuri. Ndashaka kwakira umwami w'ukuri. Ndashaka kuba muzima bw'ukuri. Ndashaka kuzabana n'Imana y'inyakuri. Ndashaka kuzicarana na Yesu umunyakuri. Umwinginga gufashe, umwinginga gushoboze, azagushoboza kandi azaguha imbaraga. Wowe wazamuye ikiganza, ndaguhe ndahenze kubwa icyubahiro cy'Imana, kandi ntabwo ari igihano humura utere intambwe uze hano umushumba kurambikaho ibiganza. Ntabwo ari igihano rwose humura, nta nubwo tugiye kuba bashinja cyaha, ariko tere intambwe uze ubwire Yesu ngo Yesu nabayeho mu buzima bw'ikinyoma igihe kirekire, ariko ndaje ngo mbeho ubuzima bw'ukuri. Mbura na byinshi bimbuza gukora ubushake bwawe Mwana, ubushake bwawe gambirira buri munsi gukora ibyiza, ariko ibyo ngambiriye ntabari ibyo nkora. Umwanzi wanjye ahoranera, ngateshuka inzira zawe, nagambirira gukora ibyiza, ibibi bikansi imbere. Namenye nawe turagutegereje nguze umushumba kurambikaho ibiganza uyu munsi akaba turiho amagambo meza y'agakiza, kandi ntugire ubwoba, muri Yesu haracyarimo imbabazi zuzuye. Ntabwo bafite habe na gato, Yesu mbereye maso. Abandi basigaye bahagaze mu iteraniro n'abicaye, namwe musabe Yesu kubaho mu buzima bw'ukuri.